Charlotte, muy italiano, muy piemont, muy de allí a Piemont. Ahana mucho desde que ahageze numva nanjye nagira icyo mbwira abanyarwanda ku byerekeye uko yenda byaba byaratangiye n'uko bimeze ubu uno munsi. Icyo nababwira ni uko iriya ndwara yihuse cyane, twatangiye kumva umuntu umwe bidatinze cyane twumva abantu babaye benshi, bidatinze cyane twumva abantu batangiye gupfa. Abandi nabo barwaye bidatinze, nyuma y'iminsi nka 10 abantu bari bamaze kuba benshi biyongera, ari cyane cyane muri no muri side barimo, ariko ntabwo ari benshi. Icyo bashaka kongeraho ni uko nkatwe dukora kwa muganga bimwe turabibona. Numva nagira inama abanyarwanda aho bari, ndababwira amakuru turiho turabamwo, tuyabayemo, turareba ukuntu bimeze, turabona abantu bapfa. Uko iyi ndwara uva ku muntu umwe ukagera ku bantu 10, ku bantu 10 bakagera ku bantu 100, bagenda bayanduzanya bayanduzanya. Aha ngaha mu Butaliyani bafashe ingamba y'uko abantu benshi batagomba kuba bari kumwe, bafunze ibikorwa byinshi cyane, abantu ntabwo bari kujya ku kazi, abantu benshi bari gukorera mu rugo, abanyeshuri ntibiga bimaze igihe kinini, abanyeshuri batiga bigira mu rugo, bikomeyemo cyane umuntu uwo ari we wese abona mu ibarabara ndetse banamuca amande kugira ngo bubahirize ibintu. Ejo nijoro batubwiye ko abantu bandura batangiye kugabanuka, ubwo ni ukuvuga yuko abantu batangiye kubahiriza kuguma mu mazu. Impamvu njye ntanze iyi video nshaka kugira ngo Abanyarwanda nabo bumve ko iyi ndwara ikomeye, bumve amategeko Leta yafashe, bose bagume mu rugo, bumvire amategeko, ntibasohoke, indwara ifata vuba cyane. Agatsiko k'abantu mwirinde kuba muri agatsiko, nimukore amasuku, nimukarabe intoki nk'uko babibasabye, kuko indwara ituruka mu ntoki, ituruka mu buhumekero. Urumva ni ukuvuga yuko abantu bose nta n'umwe uvuyemo, nta wihitamo, nta utayirwara. Ni ukuvuga ko ari icyorezo, ni ugukora uko umuntu ashoboye akumva amategeko, akumva nawe agashyiraho hake abonye n'umuntu witwaye nabi, nawe akaba yagira icyo amubwira, ntarindire ko Leta ari we ariyo ihora ivuga ngo murebe ukuntu mwigenza. Ubuzima ni ubwacu, turebe ukuntu tubufata muri iki gihe cy'icyorezo. Mu Rwanda niho iyi ndwara itangira, ariko n'aha ngaha ni ko yatangiye, irakomeza, noneho murabona aho tugeze. Mbasabye rero nkomeje, ndabibabwira ari umuntu ndi umuntu uba muri ibi bintu, ndareba ibintu biriho biraba, ntabwo ari amakuru. Nimwumva ibihuha byinshi by'abantu, buri muntu wese yizanira amakuru ye. Indwara irakomeye, ntabwo ari iyo gukinisha. Mwirinde guhura n'inshuti zanyu mwari musanzwe mumenyeranye, mube muretse guhura nabo, kuko izo nshuti ntabwo muzi aho bahuye, ntimuzi iyo ndwara aho bahuriye nayo. Yandura vuba cyane, yanduza abantu benshi cyane. Indwara ntabwo yoroshye, irakomeye cyane, ni indwara mbi cyane, ariko dushobora kuyirinda.